ikaze kuri igihe sports muri aka kanya tugiye kuganira na Ntihamira Jean Sauveur ni komiseri w'umukino w'amagare mu Rwanda akaba umwe mu bakomiseri bakora muri Tour du Rwanda by'umwihariko harabura amasaha make kugira ngo Tour du Rwanda ya 2024 itangire kuva tariki ya 18 kugeza ku ya 25 Gashyantare muri iki kiganiro tugiye kugirana aragaruka ku mateka ya Tour du Rwanda dore ko yagirebye kuva mu gihe kimwe 1988 ubwo yakinwaga ubwa mbere itaraba yababagize umwuga aragaruka kandi ku rugendo rwayo kuva mu mwaka 2009 ubwo yabaga mpuzamahanga iri ku rwego rwa kabiri n'ibice bibiri kugeza igeze ku rwego rwa kabiri n'igice kimwe mu 2019 ese imihanda yayituranywa hagendeye kuki ese abakinnyi kugira ngo bamenye watsinze undi cya mu gihe baje mu gikundi bigenda gute ese ni biki umukinnyi abujijwe gukora mu gihe ari mu isiganwa n'ibindi bitandukanye bijyanye naryo cyane cyane kubahabwa amahirwe nibyo agiye kugarukaho muri iki kiganiro Ntihamira Jean Sauveur umuyobozi wa komisiyo ya komiseri mwishya mu mukino w'amagare mu Rwanda murakoze kuduha uyu mwanya kugira ngo tuganire kuri Tour du Rwanda 2024 zatangira tariki ya 18 igasozwa ku ya 25 Gashyantare kuri wowe ni isiganwa riteguye gute ha mu buryo bw'imitegurire ndetse no mu muhanda isiganwa ubona gute Tour du Rwanda y'uno mwaka iteguye neza wendi gisigaye no kureba uko bizagenda mu muhanda ari kuteguye neza inzira zizanyurwa byose bijyana n'impamvu zitandukanye habanza kurebwaho imiterere wenda ibyo twakwita infrastructure ibikorwa remezo uko bimeze niba imihanda atari myiza umuhanda warapfuye urumva ntiwajyayo umutekano hari amahoteli kuko turudirwa n'ibimo abantu benshi harahusha kujyana isiganwa ryarangira abantu bakabura aho barara kora kwenda tuba tukiyubaka ariko dukomeza ariko nemeza ko nubwo turi du Rwanda teguye neza ariko musigaye mubona ko hirya no hino bubaka imihanda igenda ihuza ahantu Tour du Rwanda izagera mu Rwanda hose n'abatarayibona bakayibona n'isiganwa ry'uko ku nshuro ya 16 bari bari mpuzamahanga sobe urizi wenda ritara n'abamuzamahanga n'isiganwa kuri wowe nk'umuntu navuga ngo ufite inararibonye mu mukino w'amagare ryakuze gute Tour du Rwanda undi ni ya kera Tour du Rwanda buriya za kera zabaga ari nziza nazo cyane ndavuga muri za 87 n'umunani abagabo za Tour du Rwanda zatwarwaga n'abantu bitwaga abaturatsinze Emmanuel Bandenge Ngoma n'abandi ariko muri 2007 ndabariho mpera muri 2007 habaye isiganwa ryitabirwa n'abanyakenya babiri harimo witwaga David Kamau Davidson Kamau na David Kinja bazara abanyakenya babiri ariko twe tumenyera ko abanyakenya ari abantu bazi gutambika ariko imisozi yacu batayishobora ariko bakoze etape yavaga I Kigali ijya I Rubavu bageze ku abanyakenya bari bari inyuma batangiye kwegera ku giti cy'inyoni bava mu mwo basa nk'abigira imbere barabaseka bati buriya ntabwo bazi umusozi bagiye kuzamuka ariko nzi abakinnyi bamwe hano mu Rwanda bari bakomeye baheru ku bwo ngubwo bagiye katara ku cy'inyoni batongeye kubabona abo banyakenya umwe yaje no kuritwara kuryegukana ariko biduha isomo noneho ko hari abakinnyi bakomeye koko kuva umukinnyi yashobora kuza nibyo abantu bavuga bati twebwe iwacu hano harazamuka cyangwa impamvu twatsinzwe twagiye hanze ni uko imihanda yabo tutari tuyizi ariko tuza abazungu bazanga aribwo bwa mbere bahaje bakadutsinda ntukeke ko Pogacari wamuzana aha ngaha ngo mu mutsinde bo basoma igitabo bakabyumva buriya biterwa na experience cyangwa n'ubuhanga umuntu agezeho rero muri 2007 abakinnyi batwaye Tour du Rwanda irangirira muri Stade Amahoro ndibuka nari mpari nari komiseri icyo gihe minisitiri wa siporo w'icyo gihe yari Habineza Joseph afata ijambo aravuga ati Tour du Rwanda ndashaka kuhindura isura nibi lokale ikazamo n'ibindi bihugu bikomeye kuko abanyarwanda uko twabibonye ku muhanda bakunda igare tukayigira mpuzamahanga akaza n'abakinnyi bakomeye n'abandi bantu bakayitabira ikaza
uwo musingi yari yatanze ni uwo watangiye muri Tour du Rwanda yavuga ngo yaravuze ati Tour du Rwanda ashaka kugira nka Gatolika misa nka Tour du Faso ndashaka kugira Tour du Faso nuko noneho nibwo yazanye bari ya GSO groupe sportif organisé yaba Olivier Grange wateguye Tour du Rwanda imyaka 15 murabizi ko ahera ku mwaka ushize ubu ngubu twabonye abandi basasi bayitegura azana iyo groupe iraza yiga uburyo Tour du Rwanda ibisabwa kugira ngo ikorwe noneho neza kinyamwuga ku buryo UCI Union Cycliste Internationale yishyira kuri calendrier yaje kuko nibyatinze muri 2009 twabonye Tour du Rwanda ya mbere yari internationale ku rwego rwa UCI yofisiwe n'umukomiseri internationale turutse muri UCI igendera kuri reglement zose zuzuye za UCI yatwawe n'umunyamaroke witwa Adil Jerol Tour du Rwanda irakomeza muri 2010 mu Rwanda duhita tunakira championnat nyafurika ari bwo bwa mbere urumva twari dutangiye kugaragara mu ruhando mpuzamahanga uwo mwaka wa 2010 rero mu mukino w'amagare mu Rwanda ntabwo uzibagirana ndavuga ku bakunzi b'umukino w'amagare habayemo championnat nyafurika itwarwa n'umugabo witwaga Daniel Tecklemanote w'umunyaritreya n'ikipe atwara iyo championnat yewe natwara na Tour du Rwanda abanyaritreya baratusurupurena nyine nk'abakinnyi bakomeye natwe dufitemo abakinnyi nka Adrien n'abandi n'abaruhumuriza natwe dufite ikipe ikomeye aribwo hari haranaje mbere ho gato Jonathan Bauer wo bita Joke timu Rwanda aribwo yari yimaze nk'imyaka nk'ibiri cyangwa itatu imaze itangiye gukora uko tugira abakinnyi hagenda haza abandi bakinnyi bakomeye noneho muri 2014 Tour du Rwanda umva twari tumaze reka tubare 2009 2010 2011 2012 twari tumaze imyaka 5 tudatwara Tour du Rwanda yarabaye mpuzamahanga muri 2014 ku mwaka wa gatandatu dutwara Tour du Rwanda iyo Tour du Rwanda ubwo nagira ngo ngeze mu mateka yayo impamvu yagiye no ku rwego iyo Tour du Rwanda itangira muri 2009 yari ku rwego rwa kabiri n'ibice bibiri rwari hasi muri 2014 itwarwa n'umunyarwanda Ndayisenga Valens 2015 itwarwa na Nsengimana Jean Bosco 2016 irongera yisubizwa Ndayisenga Valens bibiri icyo gihe wenda yakinaga ikipe yo muri Afurika y'Epfo Kubeka ariko yari umunyarwanda 2017 itwarwa na Luya Joseph nawe yari muri Kubeka 2018 itwarwa na Mugisha Samuel 14 15 16 17 18 indi myaka 5 tuyitwara buri gihe tuyisubiza bituma urwego rukuri mu kino mu gusubira ku magare mu Rwanda Ferwasi ku bufatanye n'ubuyobozi bwa Tour du Rwanda bavuga ati kubera iki Tour du Rwanda tutayizama ngo tuyishyire ku rundi rwego rwiza tubone n'abakinnyi bakomeye baducurengeka kugira ngo dukomeze tuzamuke kuko ko twari tuyitwaye imyaka 5 twikurikiranya yari siganwa rimaze kugera ku rwego rutaducurenjinga bisaba ko twongeramo indi kategori nubwo yagiye kuri kabiri n'igice kimwe nagira ngo mvuge ko wundi Tour du Rwanda iri kuri kabiri n'igice kimwe izamo amakipe aho itandukanye bega Tour du Rwanda kabiri n'ibice bibiri aho itandukanye na kabiri n'igice kimwe nuko muri kabiri n'igice bibiri nta makipe professionnelle azamo ndavuga za World Tour ariko ubu ngubu twebwe Tour du Rwanda twemereye kugira amakipe ya World Tour nkuko mubona za Israel nkuko za Astana zaje gutyo amakipe akomeye kuko ibizamuye urwego buriya n'ibihembo ntibingana nuna kurikira ibihembo byatwagwa muri Tour du Rwanda ya kabiri n'ibice bibiri na kabiri n'igice kimwe biratandukanye nkuko muri 2019 iba ijya kuri kabiri n'igice kimwe yitwarwa n'umunya Eritrea Merihawi Kudus akinira ikipe ya Astana ari nabwo isiganwa yari ikomeye abantu bazamutse muri Ngororero sinzira n'ibyibuka niba twari duturutse i Butare bazamutse muri Ngororero babona ko Tour du Rwanda yahinduye urwego harimo abakinnyi bakomeye bamwe bakandagira igare koko ubwo muri 2020 urumva aribwo hazaga Covid ikomeza kuri urwo rwego kugeza ubu ntabwo iyo Tour du Rwanda turongera kuyitwara hari bamwe byaciye intege ndavuga n'abanyamakuru barimo bakavuga bati ibi ni ibiki none abanyarwanda ibyishimo ko babibuze ariko na mbere muri 2019 2011 cyangwa 2012 ndetse na 2013 ntabwo bari bakabibona
ariko twahereye icyo gihe twitwa rishure cyane twikurikiranye nubundi byaza ariko bakinye batangiye kuzamura urwego rero aho twipima naho haragowe ariko twizera yuko n'abakinye bacu bazazamuka bakagera kuri urwo rwego gusa igikomeye si uko wenda banatsinda ngo cyo tuyiharira gusa ariko twitwara tugomba gutumira amakipe akomeye akaza aga biga katucharinginga natwe tukamenya uko twubaka kandi ibyo byose binatuzanira n'abantu bakamenya n'ubwiza bwa Rwanda arabuga ariko nubwo nikabije cyo kimwe cyitabira amakipe akomeye irimo gutwarwa n'abanyafrika benshi cyane abanyafrika nabo bamwe kavuga ati ariko nabona abanyafrika ntabwo ari kureba bya Rwanda igihe cy'abanyarwanda gishobora kugera ryari cyangwa se birashoboka bo yewe kubwanje yose biterwa n'imitegurire na mindset y'abakinnyi n'uburyo bategurwamo Eritrea ni igihugu kiri imbere kuri twebwe kiturusha rwose umukino w'amagare tutagiye ku ruhande cyabitangiye kera muri Eritrea umukino wo gusimba ku magare niwe wa mbere ukomeyeyo muri Eritrea ushobora gusanga nk'abakinnyi nk'ibihumbi nka bitatu by'abakinnyi banyonga igare mu gihe twebwe nk'abakinnyi ijana tugira sinzi niba ubyumva bo n'abantu bamaze kujya kundi rwego murabizi ko muri 2015 abanya Eritrea babiri bagiye muri Tour de France ndavuga Daniel Tekelemanot na Mariha Wikudus bakina Tour de France bwa mbere ari abirabura bo muri Afrika bayikinye urumva ko icyo gihugu ari igihugu gikomeye kuva icyo gihe hari abandi bagenzi babo bagiye bajya muri Tour de France ariko ba Biniam ba sprinter bakomeye ubu ngo mu Burayi mu maperito y'Uburayi iyo bagiye gukora isiganwa rirangira kuri sprint abanyamakuru mu bantu bahamahirwe nabo barimo ariko twebwe nta mukinnyi turabona wari wajya gukina Tour de France uvuga ngo Eritrea ni urugendo twakwiyubaka nayo tukanayirenza ariko bisaba guhozaho no kubaka ariko Eritrea iracyari ku rwego ruri hejuru kuturusha niyo mpamvu mubona rimwe na rimwe ndigiza igatwara na Tour du Rwanda kandi bifite n'ikipe burya ikomeye akenshi kuko abakinnyi babo bayitwara bari mu yandi makipe akomeye imihanda ya Tour du Rwanda ubundi wenda reka mfate nk'urugero rwa Tour de France iyo bategura imihanda bazireba udushya bakareba n'abakinnyi bakareba n'imiterere n'ahantu n'ibyo bakururisha abantu babo urabizi ko mu Faransa ari cyo gihugu cya mbere buriya kinjiza ba mukerarugendo benshi ariko burya abahanga bazi yuko byaturutse kuri Tour de France ni nayo mpamvu uriya muri Covid Tour de France mu Burayi nubwo Covid yari ikomeye cyane itigeze ihagarara abafataga precaution ariko bituma idahagarara rero buri iyo bayitegura bagendera kuri kriteri nyinshi bavuga ati hano harimo abakinnyi batambika bagashyiramo etape zo gutambika hakazamo iz'imisozi kubera ko isiganwa riryoha ryageze muri za Alpes ndetse no muri Les Pyrénées ndavuga mu Burayi bagashyiramo iz'abakinnyi zitazamuka zitanatambika cyane bega bagashyiramo contre la montre y'umukinnyi atambika cyangwa harimo zantuza tuzamuko ibyo bita fomonte bagashyiramo contre la montre par équipe mu rwego rwo gufasha ko abantu bose bitabire mu isiganwa bibonamo mu Rwanda murabizi ko u Rwanda ari igihugu bita pays de mille collines cy'imisozi igihumbi biragoye ko twabona ama étape atambika cyane abantu baza gukina mu Rwanda ni no mpamvu mubona mu bihugu by'uburengerazuba bwa Afrika za Cameroon za Gabon zajyazaga ziza gukina Tour du Rwanda ariko yagiye mu rundi rwego amakipe aza y'ibihugu abari amakipe akomeye nka za Eritrea nka Afrika y'Epfo nka Ethiopia za Algeria ndetse na za Maroc z'ibishoboye no kuvuga ngo ubu ngubu amakipe atakiza kwa kurangiza Tour byarayinaniraga kubera imiterere yayo ariko mu by'ukuri Tour du Rwanda gutegura imihanda bijyana n'ubwo buryo no kugera ahantu henshi hashoboka ndetse n'ahantu habereye ijisho mu kwigare ndetse no gupima abakinnyi niyo mpamvu basohora itinerere imbere amakipe akazamenya mu Rwanda haba amasiganwa azamuka ntiwajyana y'abakinnyi baba sprinter batambika gusa ukaba uzi kuri bujyana abakinnyi bumutse bazi imisozi kugira ngo amakipe amenye uko akurikiranamo nkeka ko ari ubwo buryo bategura imihanda hari n'abibaza wenda umukinnyi ni ubwa mbere aje mu Rwanda ni ubwa mbere agiye gukina wenda urugero muri etape ya Kigali Huye cyangwa Muhanga Kibeho nkoresha imihanda irimo isiganwa ry'umwaka cyangwa se wenda Musanze muri Kigali ko ashobora gusiga abandi bagenzi be amenya gute aho agomba kunyura
Tour du Rwanda nkuko mujya mubikurikira igira mu isiganwa habamo uburyo bwo gukurikirana mbega uko biteguye undi isiganwa rifungurwa na polisi rigafungwa na polisi nyuma ubijyanye na security kugira ngo polisi aho inyuze igashaka kumutekana abakinnyi bo baze nta kibazo yego ntiwashyira umupolisi ari hose ariko iyo baje abantu babatantifu bakitondera kwambuka imihanda imbere akagenda amamodoka buri siganwa rigira amamodoka ajyanye na presse les invités abantu nkabo bagenda imbere kuko ntago yemere kugenda mu isiganwa hagati cyangwa inyuma babishaka ariko abafata wenda nk'amafoto mu muhanda yamaze gusura mu isiganwa cyagiye isiganwa nari bari tranquille no kuvuga ngo wenda batarimo gukora za vitamine cyangwa baturukanka cyane bakaba bakwa kuruhushya noneho bakaburushya bagatambuka ariko ntibagumemo ubwo ndaza kugaruka ku mpamvu yabyo kuko iyo barimo gutanga la vitamine nta modoka ziba zigomba kugendera ibumoso kugira ngo bitaza kwica isiganwa noneho rero muri urwo rwego habamo abakomiseri bagenda imbere isiganwa no kuvuga ngo umukinnyi wa mbere ntabwo agenda ari wenyine imbere ye haba hari ikirango niba imodoka ya komiseri w'imbere iri imbere yayibona cyangwa ya director de la course amenya aho isiganwa rinyura ni ibintu bita byoroha ikindi cya kabiri iyo isiganwa rigera mu muhanda umwe akaba ngoma kwabaho deviation wenda turagiye turi bugere kuri baseducate tujye ibyumba aho gukomeza i Musanze habaho ibyapa byerekana deviation ku isiganwa riri bunyura handi ikindi cya gatatu iyo habaho inama mbere yo kwisiganwa ritangiraho umunsi umwe nk'iryabaye mu kanya kare hano kuri ya hoteli ya iyo bitari niyo de directeur sportif ni inama y'aba directeur sportif babaje gukurikirana uko isiganwa rizagenda uko imihanda iteye n'ibirango bizabiriho nuko bizagenda bakabirikana ahantu habi buri umukinnyi agenda ku kilometero runaka azaba ari ahantu hamanuka cyane ariko gukata wenda harimo ikinogo cyangwa umuhanda warapfuye cyangwa ni cross ribi cyane utagabanyije ngo urikate wawurenga none ibyo bakabisoma akaba babizi nta mukinnyi ushobora kuyoba keretse ahubwo abamuri imbere aribo bamuyobeje ariko ubundi we ntashobora kuyoba kuko ku muhanda haba hariho ibirango ndetse n'imbere yabo hari amamodoka yemewe gukorwa muri kuruse abareba bakurikira ukuvuga ngo ubundi inyuma y'abakinnyi hagendamo abakomiseri akagendamo depanage netre akagendamo imodoka ya muganga ndavuga dokiteri igihe habashite none n'aba directeur sportif imodoka corone nini niba harimo amakipe 16 akaba ari imodoka 16 buri modoka zikurikirana ku munsi wa mbere bitewe n'uko zatomboye nk'ubu ejo dufite contre la montre par équipe n'urugero mbonewe no kugusubiza wenda ikibazo wenda wari utarambaza contre la montre par équipe ntabwo bakora classement individuel sibyo kuko contre la montre par équipe ni amakipe arimo kurushanwa bazatanga mayo amakipe atatu azajya kuri podium ariko nta mayo jaune za mayo batanga ntabwo ejo zizatangwa sibyo zizatangwa ku munsi wa kabiri i Nyaruguru kibeho tuvuye imuhanga tujye kibeho bibarwa gutya contre la montre par équipe ni contre la montre individuelle iyo abantu basiganwa n'ibihe ku ikipe nuvuga ngo ikipe irakina irahaguruka bakabara yageraho irangiriza bagafata ibihe iyo buri kipe yagera bayifatira ibihe none iyo amakipe arangije iyakoresheje ibihe bike n'ibihe ya mbere niba ari abakinnyi batanu ubundi mu mategeko bavuga ko umukinnyi wa gatatu ariwe bafatiraho ibihe abakinnyi babiri nubona ikipe ejo izakora abakinnyi bagakora cyane bakoresha imbaraga nyinshi batwara abagenzi babo bakaza kunanirwa bakavaho hakarangiza batatu buri ikipe ibirangije kuko bafatira ku mukinnyi wa gatatu ariko wagiye kurangiza babiri ntacyo byaba bimaze niyo mpamvu ufite imbaraga yanahagarara agatwara wa mugenzi we kugira ngo barangize sinzi niba ubyumva noneho bakabikarasa gutya noneho rero mu muhanda uko tugenda la vitayuma ubundi hakurikiyeho abadirecteur sportif navuze depanage netre imodoka z'abakomiseri kugira ngo ntihacikamo ibice tumenye uko ese bagiye n'ibande ese turoheze izihe modoka ndavuga z'abayobozi b'amakipe bita n'abakinnyi barimo turohereza zingahe ibyo bikontrolwa n'abakomiseri
impamvu tuba tudashaka ko abayimvite abayobozi baguma muri cortege babangamira ba directeur sportif niba umuntu umukinnyi wagize ikibazo katubukeje yari kuri position ya 8 ariko ubuka bari ku ya 20 kubera mu modoka abanyamakuru yabayimvite yabayobozi amugeraho yatakaje ibihe yamuhindurira igare kugira ngo uzaje gufata abandi bikamugura kandi nyamara isiganwa hagari ry'abanyamakuru ni ry'abakinnyi kugira ngo batsinde kugira ngo isiganwa rigende neza najya ngo wenda mbigusobanurire harabo babwira ngo tugende batwibwe turimo turafata amashusho baratwirukana gute niyo mpamvu imodoka nifata amashusho bashyiraho moto kuko ushobora no kukubwira ukajya ku ruhande niyo mpamvu ba production y'amateleviziyo cyangwa icyo akenshi bakoresha moto kuko niyo iba yoroshye kuba yaba flexible ni ukuvuga rero abandi bagenda imbere cyangwa inyuma bakakuruhushya bakatambuka ariko ntibagume mu isiganwa kugira ngo batabyica iyo isiganwa arimo gutanga ravitayoma ndetse n'abakomiseri nizo depanage netre izo modoka zigenda buhoro zimwe zidepasse bakazerika zikakura ibyazo kuko batanga ravitayoma n'icyagiye isiganwa ryabaye tranquille nta guhangana cyangwa amataka arimo ubwo rero mu magambo make nuko bigenda mu isiganwa kugira ngo isiganwa rishobore kugenda neza kuko ibyo dukora byose tuba tugira ngo umukinnyi w'umuhanga bari gutsinda tutaza gutwara umukinnyi n'igihe imodoka zikurikirana wazoreza ari nyinshi abakinnyi n'abahanga burya akayicunga agahita yicomekaho wakwagisura ko ahita umutwara buri imodoka ishobora gutwara umukinnyi agahita afata abandi nyamara atari kubageraho kubera ko wishe isiganwa utumva impamvu iyo ariyo niyo mpamvu banabikumira kuko abantu benshi ntibaba bazi ibyo bakora ari ukwikinga umuyaga ku modoka hari ugufata ku modoka n'ibintu byinshi hari ugutata imyanda mu muhanda kwa wajugunya nk'ibido cyashyizweho cy'umuneke gikanyereza abandi bakagwa kwa wateza impanuka hari ibintu byinshi umukinnyi atemerewe gukora mu muhanda nta nubwo byemewe kuvanamo kasike ushobora kuba disqualifiye mbega ni byinshi byasaba ko ni urutonde rurerure ariko ibyo atemerewe mu muhanda byamuhanisha ni ukubangamira mugenzi we mu muhanda hari umuntu ushobora kuza akakurenza umuhanda urabizi ko abakinnyi bagenda nabi ni umuntu ushobora gufata ku modoka ikakiserera ikamutwara ni umuntu ushobora kwikinga umuyaga munsi y'imodoka mbega ni amakosa nk'ayo ngayo Nakeka ko uko yari imeze umwaka ushize n'ubu impinduka izaba nini ndavuga ku bakinnyi kuko buriya kuba abakinnyi bashobora kuruka 180 tugeze kugera 199 ntabwo ari byo bituma umukinnyi aba performa kuruta uko yakuruka 100 kuko iyo ruka nka bikeya ni nabwo bakoresha imbaraga iyo isiganwa rishyize ku 190 baravuga ati ubundi isiganwa ni rirerire bagatangira kwigendera buhoro sinzi niba ubyumva ukagira ngo barimo baratembera ariko isiganwa ifite 100 niho hageramo ishyaka kwa kuvuga ati nurangara akagucika n'umufata ariko se uba urivuye i Rusizi urabona ko iyo uvuye i Rusizi utangira kuzamuka warangiza ugahita wataka ngo ugiye i Rubavu abakinnyi baragenda ugasanga mbega batangiye gusiganwa n'ubundi muri bya rometero bike ariko iyo ukoze etape nshyashya habaho za eshape none habo mu combativity habaho za eshape abantu babagarura bavuga ati nta ducika turamubura kandi aragenda dutsinde isiganwa rikaryoha ariko kora ariko n'ubundi imitero y'u Rwanda imeze urabizi ko turi i Rwanda abafavura abantu baba grimperi bazi kuzamuka nkeka ko n'ubundi iyi Tour du Rwanda amahirwe ariye aba Grand Prix gusa njye nkagaruka cyane cyane kuri etape zabiri Musanze ya contre la montre individuel umuntu ku giti cye zatanga impinduka zikomeye kubera ko ni kuva Musanze mu mujyi uzamuka kujya mu Kinigi hariya hantu harazamuka ubimenya ubundi iyo umanuka yuzamo kujya mu kintu igira ngo ntihazamuka ariko imenye imanuka rero umuntu agenda ku giti cye hariya niho aba Grand Prix bazagaragariza ko bakomeye Karasoma njyewe numva muri Karasoma y'abantu 20 bazaba aba mbere muri contre la mentale individuelle 10 bazaba muri Karasoma generale
gace ka karongero. Mhm. Ko ntakugashora gukora impinduka. Buriya isigara kugira ngo rikore impinduka kenshi bireberwa ndavuga ko hakibufamo ekare. Teknikoma birebirwa mu ntuza muri arrive muri finish ushobora gutangira uzamukana umusozi ariko ukaza kurangira umanuka urabizi ko kuva Karongi uraza ugatangira kuzamuka imisozi ya Rutsiro kugira mu Gishwati ugeze mu Gishwati ibirometero byinshi birenga 20 byo kumanuka to wasize mu musozi ari umuhanga mu kumanuka aragaruka akagufata ntabwo rezi rari etapo hamahirwe kurusha wenda izavi musanze irangira Norvege hari umuntu mushobora kugera na wenda kuri ruriba akagusiga iminota 2 cyangwa 3 Norvege ho nyine akabari wagusigira rero etape zirangirira mu misozi nizo zitanga difference kuruti etape ushobora kubona zirimo imisozi ariko iri hagati mu isiganwa kuko izira hagati mu isiganwa iyo misozi itanga amanota nda kuba Grand Prix ariko kuvuga ngo wajya gutsinda ushobora kuba ukoresha imbaraga nyinshi uzambuka ukabasiga bo bagakoresha imbaraga ukabasiga kandi uri wenyine ariko bo bagakoresha imbaraga mu kumanuka no gutambika bakakugarura batavunitse bakagutsinda abakoze na itapi ya nyuma izagira mu Kigali nabo nabonye abantu bashobora bagiye bageza aho byinshi iyo ntabwo yakoresha inyuranyo ubundi biragoye ko yakora ikinyuranyo kidasanzwe nakubwiye ko iyi Tour du Rwanda ni y'aba Grand Prix nkeka ko iriya etape izaba ivanze ni muhanda wa championnat y'isi ariko wigica ni itinere ya championnat y'isi ariko itri complet ituzuye sibyo ni ukuvuga ngo nta kinyuranyo ushobora gukora kuko akenshi abakinnyi bari kuri Classement General bakomeza kuba babandi nkuko wabibonye na cyagiye turangiriza ku irebero n'ibiki umunsi wa nyuma bacunganwa abantu bose bacunga amaposition imyanya yabo nyanya bari bafite muri Classement General ku buryo amakipe aba kontrola baba bazi umukinnyi ushobora kubamera nabo akaba yabatwara umwanya baba barimo kubarana mbega kugira ngo ubyumve biragoye ko etape ya nyuma agiye ikinyuranyo keretse ifite imiterere yahindura ibintu byose ariko bategura itinereri z'amasiganwa nk'aya akomeye ntabwo bakunda kubikora kuko bari umunsi wa nyuma w'ibyishimo ashobora kubona mukama abantu za exception abantu wenda biyeshapa bagagenda bagatsinda ariko ukora eshape akagenda agatsinda suko aba ari umukino ukomeye kuri Classement kuko ari kuri Classement General akomeye tuvuge umukino wa gatatu kuri Classement General akagenda ntabwo bashobora kumureka ko agenda kuko baba bizi ko agiye ashobora gutsinda babandi rero abakunda kuba eshape bagatsinda ni babandi n'ubundi batafite imyanya muri Classement General bakabihorera kuko baba barimo gucungana ugasangagiza n'amahirwe aratsinze hari akayitape ka Rukomo Kayonza Mwizi Nyagatare tubona amasiganwa menshi harimo ibitambika abakinnyi basakunda gusoreza mu bikombe naho yo niko bizagenda cyangwa se yenda hari aho bishobora kwivanga mba kuva Rukomo ujya Nyagatare harimo utuntu tw'udufomonti sibyo hari abakinnyi byanga bikunda bazasigara sibyo nyine mu bizamuka kuko araba badakomeye ariko kurenza aho ngaho kuva Nyagatare werekeza Kayonza aratambika n'abavanyeho muri ya misozi batambika bakuru bakagororamo peruti igabanyije uvuga ngo hazabaho sprint masifu ariko isa nk'iki iteye gutya kuko ako Kayonza arimo agafomote kazamuka kugira ngo ugere Kayonza muri centre urabizi ko kuva hasi kuri muhazi ari akantu kazamuka abantu bafite imbaraga n'amatake bazaza babatsinde bazaza mbega ari peruti ariko yagicikamo ibice ariko sprint yizabaho hariya hari ikibazo cy'amatsiko umuntu ashobora kwibaza komiseri umurimo waba wishinzwe iyo abakinnyi basoreje mu gikundi noneho tukabona abakinnyi nka 20 bageze kuri finish ya rimwe mushobora kwidentifiya gute cyangwa se kumenya gute ko kanaka arimo undi atarimo icya mbere umurimo w'abakomiseri n'umurimo buriya ugoye fata igikundi cy'abakinnyi 20 mu bakinnyi 80 uko isiganwa rigenda ryevuriwa nko hagati mu isiganwa ibyo byose turavuga tuti niba hari abakinnyi bageze mu kizamuka bakinnyi bane bakavaho kitagoye abo bane duhita tuba registra hari umukomiseri uri inyuma ubajira sibyo akaba sigaga kuvuga ati nyuma hasigaye dusarize nizi
byagera hagati akara abandi bakinyi bavuye ho 20 ukaba bafite none kugeza igihe imbira zasigara abakinyi 20 bagiye kugera kuri arrive bose composition yaba amadosari kuva kwa mbere kugera kwa 20 ubu bafite mu buryo ariko butari uko rwinjire ku murongo abize muri turu di Rwanda dukoresha photo finish niyo abantu bazera rimwe kuri 20 uwa mbere wa kabiri kugera kwa 20 barigaragaza watanze mu ndi kwipine biragaragara aba arimo amakamera y'amakontrole na timing nyine photo finish igaragaza ko abantu bagiye batambuka none iyo transponderi yiri ku igari yukojeje wipine kuko hari ahantu murongo aho barangiriza ku murongo abarimo utunuza dukonekta na ya makamera ndetse no ku mashini pompo amazungu byakoresha umva sinzi ibintu bya timing ku buryo bita byiza nabyo n'umukinnyi na dosariye ubwo madosari abamo na software yaba bafite ku buryo yibonye dosari yawe yita ibigaragaza n'imyirondoro yawe ikipe ukinira n'amazina yawe ndetse n'ibyo ukoresheje hari na terime none tujya tubona mu kino magara bamwe bantu badasobanukirwa ari shiro ari eshape ari Eshape tuvuge abakinnyi bahagurutse bari kumwe havuyemo abakinnyi babiri baragiye imbere abo nibo bita eshape cyangwa breakaway mu cyongereza breakaway ni eshape mu gifaransa nyine abo bakinnyi bagenda bonyine bavuye mu bandi iyo peruti ikoze kugira ngo ijya kuzana n'abandi ikagira regisiyo hari abakinnyi bagira intege nke bagasigara sibyo abo bita lâche baba bavanyeho nyine bavuye kuri perote bakavugira none na perote principale irimo mayo jaune irimo bakinnyi benshi kuko mayo jaune ntajya ajya muri eshape hakaba ari n'igihe babakinnyi bane bagiye bavuyemo hari abandi bakinnyi umunani na none basohotsemo bagiye gushaka abandi bane abo bakabita le poursuivant sibyo cyangwa icyo bita chess group mu cyongereza intercare ni par rapport ya groupe de tête ariyo bita échappé baba ndi bari imbere hakaba peloton principal hakabamo abo ba poursuivre nibo intercare hari n'abagenda bavaho ari n'igihe umukinnyi mujyana ari bane umwe akava harasigara batatu imbere none mayo jaune bambe groupe peloton yaza ishaka gufata abandi akavuga ati mayo jaune igeze ku munota umwe n'amasogonda abiri kuri tete de la course naho intercare we arahanga ari ku masogonda 50 ya tete de la course byose babibura bahereye ku bari imbere iyo bavuze ishono de la course ni ibintu nyine bigendera mu isiganwa muri course mwo mwagata ale ishono de la course no kuvuga buriya mu magare uri umukinnyi uri imbere n'ubuvuneka urushaka kujya mu gikundi yaramwe hagati mu bakinnyi abo imbere bano bakora wowe ntunyonge bakagutwara ukajya ugera ku relaxing ari kuri imbere niwahagarika ibita bidindiza pelote niyo mpamvu ujya kubona ukabona umukinnyi w'imbere agaruka hano nabo bagahita bamukurikira kugira ngo ataguma wenyine mu muyaga imbaraga zigashire niyo mpamvu bagenda basimburana iyo abakinnyi bagiye muri breakaway kugira ngo bakore batsinde bagere batume pelote ab'inyuma batabafata barakorana wowe ukajya imbere ugakora wananirwa ukavana undi akagufasha bakagenda bakora rotation ina rotation ituma bihuta kuko uri imbere akingira umuyaga abandi bagakoresha imbaraga ariko abandi bakihuta no we ava no agakoresha imbaraga agasibira inyuma karuhuka niyo strategy mufite objective yo kujya gutsinda biterwa na briefing mufite hari umukinnyi ushaka kujya ubona umwanya kuri karasa abagiye muri breakaway batatse bagiye muri eshape buriya baba bafite za objective zitandukanye sibyo hari ushaka kuvuga ati njyewe nagiye muri eshape ariko njyewe biramfasha kujya gutsinda politiki itamfashe nagabanyije kuri karasomaje nari na rw'icumi ngahita mvu wa kane cyangwa wa gatatu ariko ntabwo ukeneye gutsinda iyo etape icyo ukeneye ni ukugira ngo ugabanyije kuri karasomaje jenerali sibyo ntabwo rero wakora gufasha abandi undi rero nawe ushaka kuza gutsinda akagufasha kugira ngo nawe aze kuba uwa mbere harimo mbere najya nkumvije ko harimo objective zitandukanye ku eshape bafite amakipe atandukanye niyo mpamvu bakorana kwa kuba badafite objectif zimwe umwe arashaka gutsinda etape ni igikorwa gikomeye cyane gutsinda etape mu isiganwa rikomeye undi nawe arashaka kugabanya ibihe kuri classement general nawe agomba kugira uruhare mu gukora kugira ngo babandi batamufata
za objectifs ze zigapfa umva rero baba robrije gukorana turu di Rwanda icyo ngiye abantu bayitegaho kidasanzwe nake yijyanye n'indi turu di Rwanda zindi zabanje nuko idafite ibirometero birebire ariko iri technique cyane iyi technique nubwo abazayitsinze njye ubwanjye mvuga ko badahinduka iyo mvuze badahinduka ndavuga morphologie simvuga ngo izina ry'umuntu kuko nka Enoki wayitwaye ubushize ntabwo azaza kubera ko yagize ikibazo yakoreye operation ahubwo ndavuga morphologie aba grand père babantu badafite ibiro byinshi uzabona aremereye afite nk'ibiro nyine ubona ko aremereye ntagashaka kuyitsinda ahubwo abandi bato bato mbega bazamuka umusozi bihuta nibo bazayitsinda murakoze namwe.